inoroje kira kibuga cyo ku mahoro bacyuwakanye ngo buri abgatsi bwitwa hybrid hybrid bukoresha synthetic na ni semi synthetic na semi ibyatsi kuri abyatsi abanyaburayi bikubana ku mavi hariya naho birashoboka cyo kunywa se uzagira igisego unyerere ni bya byatsi nyine bikurira amasaha make kuko baravuze ngo gishura no kwakira imikino irenze nk'itanu ku munsi kibazo mfite byabindi bikora ngo ikibuga kikazamo uruhara ntago bijyaga hari cyo kibuga gifite technology yuhira ujya kubona ukabona robine ziturutse kuzimu zirazamutse zibi kibazo cyanjye umuntu waguze tiye igihumba zabasha kugura icyo kunywa cyabirahenze cyane nibyo abaguze aho wicaye hose ushobora ku accessinga services zitandukanye ubushobozi bwo kwishyura ubwo bushobozi nyine ni wowe uzabumenya standard y'inyenyeri 5 no kugura aho ngaho uzabenya ndazi zagura bitatu ariko Pundit rero uzamenya aho kuri ko hameze irindazi zagura bitatu uzamenya aho kuri hameze irindazi biremewe nzajya na marindazi hariya hari moronje ntago byemewe hariya hantu ntago nta kintu kimwe kitari ariyo amarindazi ariyo reka usupportinge kuri ako kanombe birimo cyane amarindazi sarahendutse ku ma stade arahendutse ku buzima busanzwe ku ma stade usanga hari abantu bishuri tiki isanzwe ariko akinjiza ibicuruzwa tuvuge nka nanjye ni cyo shaka na marindazi bizaha ibyo kubera imaro rero ntago byashaka izabisetinze nka kurya reni sense ifitiye ubushobozi bwo gusavinga abantu bose nk'ubu arena yari isoko ryari ifitwe na vuba vuba atubwo nzabanza mpere uri kubyumva uri muri arena ugatuma ikintu kuri vuba vuba wakibona aho wicaye ndaze bazari umwanya buri buri bari kuza ni hariya ifite kuri selecting umwanya biroroshye bakagusavinga ndaze mahoro no no ni kiri ifite urabona kwa kuri muri minota 15 igera imyaka 15 buri abantu yicara muri stade bari bakeye hari hafite ubushobozi bwo kwakira abantu barimo hariya bose no kuvuga niba stade yakiri ibihumbi 45 bagomba kurya nko muri mita bose bashatse nko gusohoka harimo hoteli hariya buri kuri uzengurutse hariya hazaba hari na product ushobora kugurira aho inyuma kuri alimentation zirimo ukaza muri stade kwirira bitemewe kugera hari abantu bicara nk'amacupa ameneka itabi ntiryahagera urumva amakanya ntiyahagera ibyuma bikomeretsanya ntabwo ari utabura batabiterana na bamara uretse n'ibyo nawe wabitera ugakubita umuntu ariko gihe kizakinjyanyemo hariya no kwitembera njyewe reka mbabwire rero ikintu kinkomereye cyane kurenza stade amahoro ni ubwa mbere rero siporo na aperi zikinnye umukino wa gicuti ibintu njyewe ntanashimye ese buriya ni ukubera iki nyine urumva ntazina ikipe zihari niba ubahamagaye kuko rero siporo na aperi nta bushobozi bafite bwo kwicara bo ubwabo ngo ntabwo bahuza ku meza n'ibibaho ibaruwa yaturutse ahantu Jean Fidele guhakana aravuga ngo tumaze iminsi yo kumurika ibyo twagezeho mu myaka 50 abahanzi batetsejwe kuzabona performance bibohora ibyo bintu byo kuvuga ngo ntabwo twakina umukino minisiteri igakorwa ku batekereje kuri performance z'abahanzi cyangwa gukina abahanzi abahanzi batekerejwe babarizwa muri minisipoti uko byagenda ariko batekereje cyangwa byarangira ari batekereje ku itariki enye oya turebe ku wa gatatu turebe ku wa gatatu ni umukino none se ntabwo dukeneye abantu cyangwa abadije dukeneye oya banza umbwire barahari ntibahari reka gusobanura impamvu ntabwo ejo bundi ari umunsi wo gutaha stade stade zataha uretse ngo usobanure nyine stade ndetse ngo usobanure ngo dukeneye cyane abantu cyangwa umuziki ndabaza nitwicara match itaratangira tuzatiri gukora iki tuzatiri gukora iki match itaratangira match itaratangira tuzatiri gukora iki reka nzaba ndi kurya ntacyo reka nzanumvise hariya ikizaba kigiye kubaho ni ugukora checking ni ukuvuga ngo niyo mpamvu match bashyize ku itike y'igihumbi ubundi bari bagiye ngo kubigira ubuntu ariko bavuga ngo iki gikorwa ntabwo twakigira ubuntu bitewe n'icyari cyo n'ubushobozi bwacyo noneho ikintu gishaka gukorwa hariya ni uko bakeneye abantu benshi binjira muri iriya sitade bagakora
checking ya yari ama ticket check ya ticket machine bag online system yari hari kora none baga checkinga niba ubushobozi bw'abantu 1,500 koko bajyamo cyasari ibindi bintu bakongeramo cyasaga dahinduramo eda irashobora kubaho nk'ikintu yenda nk'itiki wajya kwiskaninga ikanga hari yenda hari nka system ikapfuye icyakabi imikino babushyize nimugoroba saa 11 kugira ngo bigere saa 12 batse amatara amatara barebe se koko araka bya bicucu bine birahura kuko mu kibuga buriya ngo amatara mpuzamahanga abagomba kugaragaza ibicucu bine nta kimwe kandi kigaragaza hanyuma abahanzi n'abadije none abahanzi n'abadije ntabwo bakumiriwe sound hariya yaracheka inzu na ikizaba hariya ni umukino ikibuga aricyo kitaracekingwa noneho kuba hanzi baza performinga ku itariki enye ku munsi wo kuronchinga nyirizina amasanga ya gatatu saa sita z'amanywa nzaba ndi gukoramo iki nta muzika na performance inde DJ ibyo nibyo nkene umuhanzi ntawe nta muhanzi yewe nkeneye umudije nka kimwe umuhanzi ibindi byose uvuga nta bindi sishaka ibindi byose uri kunsobanura nta kintu byamfasha n'icyo byamari ku itariki enye nagira umunsi wo kwicara yose saa sita nzaba nicaye mu hariya nkoramo iki nta muzika uzagutembera mukabari yose unanyweje amasaha atanu nagira indaje amasaha atandatu saa 11 kuri tega amatwi wumve none se kuki umuhanzi cyangwa kuki atahawe akazi kuko ni ikindi abantu bamenya ntabwo ziriya ntebe zizajya zomorwa n'umuntu udafite itike y'iyo ntebe bitandukanye no muri arena wasangaga umunana kwicara no mu mwanya itike yawe macinga n'intebe wicara ni nko mu ndege intebe ifunguka kubera ko ufite umubare wawe muri akumvise kuki nta mudi nta muhanda umudije arahari wowe pundi banza wundije imisi sigaye warabuntu bimeze imisi tuyireka tumwe mu bimeze kuko byagenda kose match yariyo yose mbere yuko iba hari activity ziba za mbere ya match muri activity rero za mbere ya match zishobora kuba hashobora kuba indi match itatangajwe bakavuga ngo wenda urubyiruko rwahangaha umurenge wahangaha cyangwa se ikipe muri kimwe cya kabiri nta wamenya uko biteguye ariko ndi kwimagina ubundi busanzwe imbere ya match nanone uko byagenda kose muri match ntabwo haburamo sound cyane ko stade amahoro uburyo yubakitse y'ubwayo yubakanye na sound ntabwo ari bya bindi baterura imizindaro ugasanga ngo bamanitse hariya yubakanye na sound iyo sound byanze bikunze umudije wagomba kuba hari buri match igomba kuba ifite umudije n'umuntu bita anonsa anonsa ni wa wundi usoma amatangazo yo muri stade minisitiri utuma twishima kuki atabwe minisitiri ariko nanone uko byagenda performance y'abantu babiri barahari uriya munsi kubera iki nakazi oya reka mubwira ababi ikigambiriye ababikoze n'ababitegura bari gutanga amatangazo ibitaramo bizabera muri stade byakozwe na gutestinga football ni gutestinga umukino w'umupira w'amaguru ibira byakozwe eda reka mubwira ni ababikoze abantu bafite mu nshingano ni OGS Ese yabagiye umuziki umuziki nako umuziki wibagirwa sound irimo kandi muri yo test umuziki bana gukoreye test ku itariki enye nibwo abahanzi bazapfa kandi wowe niba stade ubwayo yubakanye sound bivuga ngo umuziki watekerejwe abantu ariko twa dukeneye performance kuko rega gesting uri umupira hari abantu badakuna umupira ayo masa ayo masaha twakaba tubona performance none se ayo mafaranga turi kwishyura mate ntabwo yakishyura umuhanzi nzajya kureba umuziki nzajya kureba abahanzi none se ayo mafaranga turi kwishyura ntabwo yakishyura abahanzi babiri mbere ya peri cyangwa muri none se muri mita ntabwo abahanzi baririmba twabonye bare twabahanzi babwamo akazi mu hagati muri mita hazabera iki muri mita hazaba niki muri mita biteguye sawa ya none se muri mita tuzaba turi gukora iki muri mita tuzaba turi gukora iki banza muri mita abantu bari muri stade birumvikana ko kudasanzwe ujya muri stade muri mita abantu badiskita ku byo bamaze kubona mu gice cya mbere hari akazi kikeneye hari performance twaye iki rero reka mumbwire imanza ubona abahanzi benshi batinya stade cyangwa se banga ibitaramo bya stade nuko ubundi 80% y'abantu baba bari muri stade ntago bemera ibintu by'abahanzi igikenewe hariya na muri hafi baba bari kwiganirira n'umuhanzi agacyura amafaranga iyo ambiance rega wowe uri kubivuga nk'umuntu ukunda imiziki ambiance wirengagijwe nyine kubera icyo umuziki wirengagijwe ubu rwabutabura wamubwira ngo none se abantu bazaza hariya bose bakeneye performance bo kukiba birengagijweho basanzwe bareba umupira w'amaguru bawurebesheje umugongo ariko ubuzima bwabo ubundi nabwo bareba turi muri revolution dukeneye ko imikino ijyana n'imiziki kuki si imiziki ihabwa agaciro imiziki ihabwa agaciro kuri finali
imiziki nahari irakenewe nahari irakenewe nahari irakenewe dufite ministeri yayo nahari imiziki irakenewe harabura iminsi ibiri babitekerezeho babitekerezeho ariko hari umuntu wari kuzaza hari umuntu wari kuzaza kubera umuhanzi wamanitse hari umuhanzi wa kibuga hari ikintu ufana izi tike zitari kugurwa iyo bashyiraho umuhanzi unakaza ari kuzagura tike z'igihumbi ntabwo ziri kugurwa hashize tike z'ibihumbi icumi bashyireho umuhanzi wari ko tike zidashira ninde muhanzi ufite izina riremereye rirusha irya peri na riri kuvuga ngo umukino ugurisha amatike barahari dufite abahanzi mu rwanda washyireho hano urusha z'igihumbi zidashira hano mu rwanda bafata abahanzi hano mu rwanda bafite nka Riderman bamushyira hariya bareba ko amatike adashira bafate piripiripi bafate burudogi bafite urubumu nshyashya abashyireho hariya igiye gukinira abo namusanze ntabwo numva uburyo mudupfukamira umuziki mugapfukamira watekereza ibindi bintu bigufasha kubona abantu nkenyeye ku wa gatandatu ibyenye zireke ibyenye ntabwo nyine kubyumva nkenyeye kuri wa gatandatu ubu ngubu hari kuri Kigali Pele Stadium hari gukorerwa karasisi niho bari kwigira repetition niho ziri kubera ayo mafanfare uri kuvuga uwo muziki uburyo bazaba bari kugenda hariya kutari kenye kwazaza Diamond zaza Diamond zaza Diamond kitari kenye kare ariko nanone abantu bakavuga ariko se kutari kenye ko birumvikana byanze bikunze umukuru w'igihugu ubuyobozi w'igihugu azaba ari muri stade kutari kenye ariko se amahirwe yo kuba ari mu kibuga ari muri stade ejo bundi tuzaba ubwa mbere gatandatu amahirwe yuko yatungurana ashobora kuzaba arimo noneho bimeze bite yatungurana kuko inganzo ngari zikora ikiciro muri bika yari yatunguranye iyo bamuhaye invitation kandi kiriya gikora n'icy'abanyarwanda byanze kuza yaza akabaha umugisha akaturamutse gusa byo ntabihari so abo rero nizere ko bari tayari abafana ba PFC nabo nizere ko bari tayari ubwo ku nshuro yabo ya mbere bakinnye umukino wa gicuti kubera stade amahoro izi mu kinyarwanda baravuga ngo izina niryo muntu stade amahoro amahoro naganze abo bantu kubera iki badakina umukino wa gicuti niba amahoro naganze bawukina ntabwo bagutumira umunsi wo kwizihiza amahoro ngo uhange ngo nuko niba minisitiri w'iterambere ry'ubuhanzi n'urubyiruko ari kunyumva harabura iminsi ibiri navugane n'abateguye uriya mukino bashyirimo abahanzi ntabwo performance niba mushaka ko amatike y'igihugu mbashyire niba atarabikoze kare ntabyihore nyakubahwa gerageza kuri ubuvugizi abantu bajya ku mafaranga y'uriya munsi bajya ku mafaranga wimushuka izi tike z'igihumbi zitari kugurwa wimushuka tike z'igihumbi ziri kugurwa wimushuka wimushuka hari akantu pundi na mutayemu ariko nuko adashaka kukumva nakubwiye ngo hari abantu babiri bagomba kuba bari muri stade igihe cyose haberemo ibikorwa anonsa cyangwa se ntushaka kumwitemusa sibyo uwa kabiri ni umudide stade zose aho uzaba ukagera mbere y'uko maci haba harimo umuziki haba harimo umudide sibyo ariko nanone kubera ukuntu kiriya gikorwa ari kinini kizahuza abantu benshi kandi kimeze nk'igikorwa cy'ubusabane byanze bikunze dufitiwe siripurize y'umuhanzi iyo ntabwo yabura iyo ntabwo yabura ariko wimubwira ko hasigaye iminsi ibiri gategure performance ntabwo ishoboka uyapa n'isaha y'umuhanzi uramubona uramwishyura ntabwo kwishyura umuntu bisaba ntabwo kumwishyura gutegura performance yamo hariya mu minsi ibiri ntabwo yakeneye ibindi bintu birenze ni ukumwishyura gusa ukamubwira ukamushyira kuri afishi hanyuma tike z'igihumbi ntabwo ziri kugurwa zikazagurwa ntabwo abanyarwanda bose bakora umupira w'amaguru agakora iz'igihumbi zuzuye ntabwo uri kuvuga abagiye muri asade ntabwo uri kugura umupira w'amaguru hashyize ibihumbi icumi z'ibihumbi bashyize ku isoko banze mu bwite aka kanya dukeneye ko umuziki ujyamo abantu tubona akazi nyuma y'uko amavubi yatsinze reso muri south africa tukaba tuyoboye urusha tugomba kujya mu gikombe cy'isi umupira w'amaguru kano kanya uretse ko no mu bihe bisanzwe mu rwanda se ni igice kirusha hita umupira w'amaguru ni umuziki umuziki se wari wabona witabirwa nk'aba waraza abantu mu muhanda bambaye ubusa nk'amasomo umuziki eh bari abantu bose ibintu byose bakora bakora kumva umuziki reka da reka reka ni nayo mpamvu uzasanga umukino ajya mu myitozo yumva umuziki agakina yumva umuziki ibintu byose bibaho byose bibaho ubikora wamaze kumva ikintu umuziki urengeyeho nubwo football irusha abantu benshi bayikurikirana live mbona nk'ubone mu mastade atandukanye buri kwa gatandatu buri kwa gatatu ariko umuziki njyewe nawita nka deseri ya buri siporo yego ni ahantu muri siporo uzajya ngo ubureyo ikintu kiri rete nta muziki nta buzima ariko ntubwire ngo ujye kugura umupira w'amaguru
urumva umuziki uzara kadeseri yo kugira ngo ibintu bigende neza bimwe na bimwe umuziki ahubwo wawufata nkaho ari wo kugenda neza ariko babambaye mekuteri kugira ngo bakine neza nyine umuziki ariko ntabwo ndivuze ko ufite popularity kurusha umuziki kwa gatatu nyine kubona umuhanzi ari ibintu ibyo ntabwo ushaka kubyumva na muhanzi dukeneye kubona rero dukeneye kubona maze muhanzi yorereye ariko njyewe ibyo byose nizo nizo nyeneye kubona kuko nizo mfana kwanzanye kurebera nyeneye gutembera stade kwanza wowe ukaburibaza mu mahoro binjiramo gute wowe uri kwibaza ngo amahanga arasakaye ntasakaye urumva wakagombye kuba ushishikajwe no gutembera ibyo sindikeneye ntacyo bimariye yagirwa cyangwa bigazandukira arena ntazandukira kandi kigeze natuka no rwego nkeneye kumwanza ahabwa akazi ibyo kuba ameze gutyo nta kintu bindeho na kimwe nkeneye yuko ambona amakazi ari umwanza umuntu aranyandikiye hano uri witiranye ibintu urumva aranyandikiye aciye ni box yanjye ati hello ndabona namuza ari kaza no kunyibwira ati hello uwo mujama muri kumwe arimo kukuvuna kuko ntabwo azi umupira kuko ntabwo stade amahoro itegereje kuzura ngo kuko ngo bazanye umuhanzi nagera mubajije umuhanzi ukomeye kurenza Rayon Sports na APR yabuguhanze hano mu Rwanda bayuza ubugabo yakareka byihorere ndire umwana usaga uri muri agukati Pundit byihorere reba uyu mwana natwibwire imiti muhamara passe ya profile ni umutipe ashize oh, ni profile y'umukuru y'umutipe yisimwe bisanzwe cyaba ni umutipe ashizeho girlfriend aba ni umutipe ashizeho nta mukobwa uzi ibintu by'imiziki twapfa kubona umukobwa uzi kutubora n'uwo ni umutipe ni umutipe nta mukobwa mu Rwanda urakoze cyane uvuze uko zasunyibutse ibuye nta mukobwa mu Rwanda dufite uzi showbiz n'umubona uzambwira izambu za betting hano n'umubona umwe yarahara arahari witwa Rini ubu ngubu ari ne the boss chick wese ntiyamuhaye viza yibereye mu Bwongereza yakoze show bizi muha viza yarayikoze arabwirirwa araburara ubu ari mu Bwongereza maze imyaka 10 irenga 10 na muzi twicaranye kuri micro za CFM imyaka 5 yego niwe mukobwa wenyine nari nzi uzi show bizi 100% kuko abakobwa benshi bari muri show bizi nyarwanda benshi baba bari kuri televiziyo mu rwego rwo kumansura no nakurura abakiriya baba bari mu kazi gusoma message baba banditse baba bari bari kuri rinye oya ni bari muri ako kazi nyine kandi ariko nyine uwo musesengu uzo show bizi n'ubona nawe bitandukanye barahari benshi barahari benshi football barahari ah mu Rwanda n'umubona hari musesengu zibarenze twabonye n'umubona wiyamirira akaza musesengu ziwi ikino mwiza Clarisse Clarisse na muvuzi w'Imana ufite uwashatswe wa uno kokora be witwaga gute urumva Ariane Ariane ariko nitujya mu muziki na n'ibindi abakobwa bakora show busy na abakobwa nyine abenshi baba bari kuri radio cyangwa kuri televiziyo baba mu biganiro twita kare nyidagaduro nabo gusoma mention nabo gusoma inkuru ziri kugihe cyangwa se nuwo kubyina kuri televiziyo cyangwa se ngo ashobora kwicara akavuga amasaha atavuga impamvu nyamukuru uhishe naho bari kuri izo mikoresho y'izo kamera bashaka connection y'abashoramari ni uburyo bwa marketing ariko kubona uburyo rero ntabwo bwatumenya umenya showbiz biragoye cyane kuza ko kubwira ibintu nawe ntabwo bikuraho kagukatiye kutazi ntabwo ari jya kati arankati ese wowe ndimo nashakira akaza abahanzi nabwiyerega ndimo nta kintu ambwiye nshakira akaza abahanzi murare kuri stade murare ndetse n'ubashakira akazi Venke igikorwa cyo fashe mu Rwanda n'ikirimo abahanzi ati nubwo mutanzi nitwa Grace Kantarama nge nkora sport muri tangazamakuru rya sport kuri City Red pundi ibintu ari kuvuga ntabyo nino wakora sport ese ko nta muziki azo yajya avuga iki nge ndi kuvugira abantu mu muziki nawe ne yagukutse garuka ku ngingo ye ese uragira ngo arengera abantu kandi abantu ataza kaboroka erega n'iyo ubana nabanzi n'iyo uzakaboroka bagatatu bakeneye kubona akazi ako pundi ubwo maze imyaka ingaho bari bashakira akazi uyu musa kababoro kabo bundi maze imyaka kandi urimo uravuga ngo ntabwo hari akeneye abahanzi ibaze ko karusha afata abahanzi nibura na rero nta muhanzi wakeneye aramutse hari aba deseri it's okay hari hari aperi na rero birahari hari ya masaha tujijamo ni menshi ibyo bintu ntaguzire icyo ari cyo nta muhanzi wari gice no byaro ntacyo muri abanyarwanda ya mu rwego rwo kwakira ibyo bintu byari uko bana bya aperi uvuga byose duhindure ayo macipe duhindure duhindure tugendera wa munga aka kanya umupira wacu ufatwa nkaho udahari tujye muri otosavu tujye muri otosavu umupira wacu ntibaringa ntuhari ariko umuziki uhari umuziki niwo uhari uyoboye